Aboye yagiye neza nibo bariko barashima Shaka bagosi bafeke bagosi biki gihe bawo bagosi tangura ibisabure use nkaba gutura harava kwa amatongo gute bandi Shaka bagosi biki gihe bose ndacyangwa ngurira nabicyangurira ariko gusaba amasana aracyangwa Shaka uyu nuwo muro kwavuye mu cyaro cyuje mu mibona akazi kwaje Adoracioza masahane ni kuchiva kumugeza ishaka n'uso bose urabona nyine ukuntu akose bose bice umubona n'inzi kucyayi cyahiye none nta nubwo nta n'icyayi cyo kunwa nari nabona oya masahane yanze no gukeno se gutabaguze manda gutubizi wanya amafaranga yakuzanye ubundi ugura yase bose gutabaguze n'ibyo buraba amavuta asigaye ku isahani sabune isabune amavuta asungu wifata urwiri hari acanga bira ntaga ari byatsi ntago ari kubyogesha isahani gacye ako shamuca rutwarira gakubita